finda sekibo Fred umusaza ukure wakataraboneka ufite impamvu nziza nyinshi 200 mu majyaruguru iburasirazuba iburengerazuba n'amajyepfo utirengagije umujyi wa Kigali. Allo. Yes, président, ndakumva neza. Nari nguhamagaye numva bisa nkaho iyi compose tariho. Sindi mbanza ari satellite agasara bakagafite cyose. Oya naho ngaho ndabona uri inyuma y'iyo ndege. Mwavuye mu Buyapani noneho muri Tokyo mugeze Washington DC. Ndabona ibyapa byanditseho Washington DC kuri izo ndege ziri inyuma yawe. Yego, nakoresheje ino nimero yo mu Rwanda kuko nari nyisanganywe na kugira ngo uhamagare, ariko kubera ko hano nyine ubwo biba byasabye umuntu gushyiramo paka karungamo kabisa kugira ngo dukunde tuvugane na perezida wa Ruta cyane, ariko ko n'ubundi hose n'ubundi iminara isa nkaho ikorana, ariko bisaba amafaranga menshi, ariko ni ukwigura kuko ibyo tuba tugiye kuganira cyangwa se ubanga ni iby'akamaro bifite inyungu cyane kandi kuri bose si ibyaba. Ok, reka nkukandiremo aka gakode ko kuri satellite kajye kagufasha muri izo ngendo mwitumatumanaho aho uzaba ugeze hose, ntiwongere kugira ikibazo mu ngendo. Yego, kubikora nibyo, hanyuma nanjye wakiri ntacyo z'abantu bambwiye ati ubuze perezida wa Ruta wowe ubashe gushyikirana nawe, ubwo abo mu duce twa Kirundo, Mushiha, Mukayanza, hariya za Burundi mu Ijabe, Bujumbura, Cibitoki, ndetse n'abantu ba hano muri Amerika muri Kansas kabisa, ati mukomere cyane. Birumvikana, bambwirire ngo yambu, umusaza w'ukuru umunyapolitike mwiza w'amahoro barafinda Sekikubo Fred, ndabasuhuje mu izina ryanjye bwite, abaruda n'abaruda kazi n'uturuda duto tutarafata irangamuntu, n'abanyarwanda bose muri rusange ngo turagumye nka gumino yo mu Rwanda kuko iyo ahandi iroroha. Ibyo uvuze birumvikana koko, natwe hano kubera tugeze impeshyi nako ibihe byo mu mvura umuyaga uhuha cyane, ariko ubu ndabasha kumva neza. Wenda ndagira ngo dukomerezeho aho twari mu kiganiro, uko dusanzwe tukigirana kandi tukitabira ibintu, turashima kandi dushimira n'abanyarwanda bose ko mukitabira kandi banagikurikira. Ndetse uyu munsi turaganira nyine ku ngingo nkeya, mbere tujye ku ngingo nyamukuru y'umunsi abantu bamenyereye. Ikibazo ni nka bitatu cyangwa bibiri. Icya mbere ni ese hagarara neza muri satellite aho ngaho hari ahari iyo nkingi y'ipoto ndende, hagarara aho ngaho niho amarezo yari kunyereka ko ariho buyabone neza. Yego, barimaza wowe nk'umunyapolitike mwiza w'amahoro uje kubaka ubukungu bw'u Rwanda butajagajega, ubucuruzi, imibereho myiza, kugangahora abaturage maze nabo bazitwa abamenyi, bave mu bujiji babijijuke, bagire n'imibereho itajagajega n'ubukungu buhagaze neza. Wowe nk'umuntu w'impuguke mu by'ubukungu as an economist ubona ijagajaga cyangwa se ijegera ry'ubukungu mu Rwanda, ubwo ndavuga intamizi cyangwa se mu buryo bw'ihindagurika ry'ifaranga? Iyo mvuze ihindagurika ry'ifaranga ubwo mba mvuze ko kuva wenda leta yacu iriho yajyaho bamaze guhindagura kenshi inoti zikoreshwa mu Rwanda, ubwo ndavuga yaba iz'ijana zavuyeho, hazi ibiceri iza 500 zimaze guhindagurika, iz'igihumbi nkeka ko uretse inoti ya 5 nayo yarahindaguritse, izindi zose zagiye zihindagurika zikavaho bakazisimbuza izindi. Ku ngingo nyamukuru z'abaruta mubona biterwa n'iki? Mwebwe muzabikemura mute?
guhindagura inote kandi ubutegetsi butahindutse urumva harimo ikibazo gikomeye cyane urumva nabo ntibifitiye icyizere mu bukungu n'igege na ryabwo birumvikana kandi ikindi gikomeye cyane gukoresha izo note n'ibyo biceri birahenda cyane kosti yabyo kosti zabyo ziri hejuru cyane ni ukuvuga gukoresha inote uzikoresha mu ruganda n'ibindi bikoresho byose uko utanga komandi bakabigukorera ku kiguzi kiri hejuru urumva rero inote iyo zigiye zihindagurika buri nyuma y'igihe gitoya bagakora izindi bagakoresha izindi ikiguzi kiba kiri hejuru cyane bigatuma n'inote ubwazo zita agaciro mu gihugu yego none ubona niki se wowe uzabihinduraho niki uzabafasha kuko uzi n'uburemere bwabyo abanyarwanda tuzabafasha gushyiraho ifaranga ryiza cyane rya kopamane ifaranga rizaba rizenga n'imipaka yose kubera u Rwanda ruzaba n'umurwa mukuru wa Afurika ku bw'amahire urumva kopamane izasasagara hose muri Afurika ibihugu 55 urumva kopamane izabitinga izakubita andi mafaranga yo ku isi amashinwa amongereza amanyamerika amarabu ayo yose kopamane izajya iyakubita noneho kopamane igire agaciro karekare bitewe n'umusaruro tuzongerera mu buhinzi bworozi mu nganda mu bukorikori butandukanye n'indi mirimo itandukanye y'amaserivisi birumvikana ifaranga ry'igihugu tuzarihesha agaciro birumvikana nirivunjwa n'umunyamahanga noneho riba ririyo rifite agaciro gusumbereza urumva beneri izayazigama tubike no mu kigega nyafurika no ku rwego rw'isi muri World Bank ya none se no ku buyobozi bwa butegetsi bwawe ntabwo azahindura jya muri satelite neza ntabwo hariya ishusho iri kunyereka ko udahagaze neza kandi hari imiyaga ihungeta cyane none naribaje ni wowe ubutegetsi n'igihe nyine utazaba ukimuriho ntabwo rizigera rihindagurika na rimwe haba kwiyongera agaciro no kukagabanya bizamera nka national constitutional concordance amasezerano tugiye gusinyana na FPR inkotanyi muri Arusha tuyapfundike ntihazagire wongera kwikinga inyuma y'itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda rihindagurika agamije kubihindura ku bw'inyungu ze bwite ngo akunda gume ku butegetsi cyangwa ahindurirwe manda birumvikana muri uru rwego niyo kopamane ntizajya itakaza agaciro kazajya kahora gahagaze bumetarike neza progressingire umusaruro wiyongera n'ifaranga rigira agaciro bavunza no mu manyamahanga amafaranga yacu ari stable ahagaze neza bumetarike urumva azaba afite isema abanyafurika dushingiye hano iwacu Rwanda mu misozi igihumbi birumvikana kopamane ni amafaranga tuzakorana ubushishozi birumvikana kandi meza cyane y'agatangaza y'akatarabonekaho urumva ubukungu buzatengamara ifaranga rikomere rigira agaciro ritengamare igihe cyose kandi ridahora rihindagurika rihindurwa ritatakaza n'agaciro ngo wenda ngo karatakarira mu gukora ayo mafaranga kuyapurintinga kuko nabyo ni ikiguzi gihambaye tuzabikora rimwe kandi akore ibihe byose ikorera muri national constitutional concordance urumva bizanari igihe kirekire abo bantu ndabona aho hari roboti iyo robo ere guterura ibyo bikoresho
wenda uyije inyuma uwigire yo kidogo ndabona iroboti iri guterura ibyuma bimwe byitonda kubindi bimeze bite igirayo hirya yabyo n'ahantu twari turi hafi nari nyuze ndimo nambuka hafi hafi nyine y'ahantu bikorerwa ibindi byo byuma nyine niyo mpamvu wumvaga biri gukomera bari ahantu mu kasantere k'ubucuruzi ndayibona robo irimo iraterura iterura ibyuma ipanga mu makontineri nayo agiye kujyanwa mu mahanga yego none nakoze wenda gira mu masegonda abiri icyo wongeraho hanyuma tujye ku yindi ngingo ya nyuma tubone kujya mu ngingo y'umunsi ntabwo wumvikana ntabwo wumvikana subira mu marezo ku gasaraba reba kankukandire gatandatu ku gasaraba uhagare neza yego nari mvuze ni mbere yuko tujya ku ngingo ibanza ya nyuma kugira ngo twumve mu ngingo y'umunsi igihe icyo wongeraho ijambo niryawe mu masegonda makeya nk'abiri icyo urenza kuri ibyo ngibyo tubona kujya kugira ikibazo wakoze cyane birumvikana na n'ubu turabwira FPR inkotanyi kubw'inyungu zabo twateguye twe abaruda n'abarudakazi birumvikana bashobore gukora ibishoboka byose bitabira amasezerano ya rushatu kandi babimenyeshe abaruda hakiri kare kugira ngo noneho tumenye ko ko bari tayari noneho tumenye uko imyanzuro yafatwa mu high council y'abaruda iri buterane vuba hano mu gihe tugitegereze igisubizo cy'aba FPR inkotanyi kumanukanwa Arusha tu kugira ngo dutondeke amasezerano y'agatangaza y'akataraboneka aho yayobora Repubulika y'u Rwanda urakoze cyane kandi igirayo hirya yaho igirayo kuko ntabwo uri kuvuga neza hari ibintu biri gusakuriza abantu bazo bari gukurikirana abaruda bari gukurikirana iyi renke n'abahuje password z'abaruda amakode yabo arimo gukurikirana kino kiganiro birumvikana bari no kukubona bose na connectinze amateleviziyo barimo kukubona igirayo uhunge ibyo bikurogoya n'ibirogoya abanyamatwi yego urakoze nge nari akago yo ku kibazo kindi gisa naho noneho aricyo cya nyuma na nyuma tukabona kujya ku ngingo zikoze icyo nakubazaga kijyanye nyine n'ibyo wavuze kandi ibintu wavuze byo ni byinshi kandi biranahari biragaragara kugeza na n'isaha harimo icyo wavuze cy'uko noneho uzanye ubutabera bubera bose butari ububera bubera bamwe bubera beza abandi uko ugikunda kubivuga uri umuntu wa mbere uzaba uzanye ubutabera noneho bifashishwamo na satelite izenguruka isi izenguruka igihugu hanyuma ikazakugondagondera cyangwa se ikazagufasha guhana by'intangarugero abo bigingumba z'amatwi bakanga kuba abana beza bakifata neza bakajya guhohotera bagenzi babo bibwiye yuko wenda ari nta kamera ibareba nta wubafasha akavidewo haba n'amajwi n'amashusho bakitwaza nk'ibi nk'ibyo ngibyo ugasanga babigize iturufu yo kugira ngo bahemukire abantu ngo nta wubareba nibwo bwa mbere twumvishe iryo ikoranabuhanga rishinzwe kubungabunga no guca imanza no kubungabunga umutekano rikoresheje satelite izaba rizanywe n'abaruda muri make urarivugaho iki uraribona ute birumvikana ushimuta umuntu wese mu Rwanda tuba tumubona n'aho amushimutiye n'ibyo amukora birumvikana ubundi umuntu akajya kumwita akamunaga ahantu ibyo byose bizamenyekana mbere y'igihe cyangwa nyuma y'igihe birumvikana abakaboko karekare babona katari karekare bihagize agaca ak'ibumoso akunga kuko iburyo akaba karekare cyane birushijeho akibya ibyo hirya no hino byose
abo ngabo satellite zizabayoka zizabatwereka abanyereza itunga rya leta nabo ngabo bose banyereje GDP y'igihugu bakajya kuri torokereshereza kuri hungishereza kuri gemura no kuri huneka mu mahanga haba mu bihugu bya Afurika by'Iburayi byo muri Amerika Aziya birumvikana abo bose satellite zajya zibatwereka aho bagiye bashora iyo mitungo yose izashobore kugarurwa mu isanduku ya leta yego urakoze none harabibwira ngo ko tutabona kamera zishinzwe iyo satellite wavugaga zishinzwe na video recorder n'audio recorder zishinzwe ko kurikodingira ayo majwi n'abashusho yabo ngabo ngo nta kamera babona aba na recorder uzabishobozwa n'iki kandi tubona nyine bavuga bati nta kamera ibitureba ntabwo tuba tuyibona ntabwo ibitangibwa ku buryo umuntu ayibona cyangwa rekoda wabasubiza iki abibeshya ko nubwo bitagaragara ariko tekinoloji turabizi twese urabivuga iki ntibigaragarira amaso yabo kuko ntareba kure ariko bajye bareba nka manipaka ya gisirikare umujenerali yibera mu biro akajya ababwira kuri tere ibyo bakora byose abasirikare aho bageze akababwira aho ngaho inyuma y'igiti inyuma y'umusozi hari babiri hari batanu hari agace ko hari abasirikare mubaze mubakemure mubone kwambuka uruzi cyangwa mwambuka umusozi cyangwa mugere ku kigo cya gisirikare runaka urumva ibyo byose biterwa n'ikoranabuhanga n'ubumenyi buri herekeze birumvikana ni muri urwo rwego rero abo bibwira batyo babakishe baribesha cyane nta mukuru utagira mukuru we buri muntu agira umurenzeho umukuriye muri byose icyo ni kimwe ikindi ko cyagiye nzenguruka mu baruda ariko ibyo bintu ntitubishakamo kandi turabaye ni ukuvuga twatandukanye ibajeho twari turi n'ibyuma bishaje ni ukuvuga nk'uko nazengurukaga nsinyisha abantu muri Repubulika y'u Rwanda nzenguruka abaruda n'abarudakazi basinya njya kwa Ngororero njya mu turere 30 twose tugize Repubulika y'u Rwanda nk'uko bazajya babona ko ntari mfite abanyamakuru bagendaga bamfata amavidiyo ariko izo ngendo zose nakoraga zose satellite yarazifataga birumvikana n'abantu uko babaga bansinyira uko babaga banitoro bansuhuza bakora iki ibyo byose birumvikana byarumvikananye neza byaranagaragaye ku mashusho ko nari mfite uburyo ngenzurwa kuri satellite birumvikana ndenderwa umutekano wanjye urumva ko ntagiraga abasirikare bangendera iburyo n'ibumoso n'inyuma n'imbere ariko njye nijye wagiraga umutekano usesuye ku buryo n'uwagerageje gushaka kumpuzaza Kicukiro santire hariya ku isoko ari n'abavuye ku karere ka Kicukiro bose abo bose satellite zarabazikodinze ku mavuzwi n'amashusho y'ibyahabereye n'abacuruzi bacururizaga aho mu isoko rya santire ya Kicukiro urumva nabo barabibonye barabyiboneye uko byagenze byari bihari nanone uko abasirikare abajepe bamamagaye bakanshira ku ruhande aho santire Kicukiro undi munsi bakambaza uwo ndiwe nkisobanura abantu bari bagira ngo bagiye kumfata ku njyana bakambaza nkisobanura nkabereka ibyanjye byose bakandika nkakomeza ibikorwa byanjye bya politike imodoka yabo iparitse aho bakongera kurira imodoka bakigenda urumva ibyo byose byaragaragaye neza tuba dufite amashusho neza nta kibazo n'ikindi gihe birumvikana bagendaga bagerageza
aba jizubana baba nye shari bajiri shari ni bajiri shakabansi muta urumva ibyo byose satelite yabye yarabyegeranyije birumvikana n'abandi bose banyakiraga neza n'abagiraga gushidikanya abo bose satelite yarabarikodinze amateka y'ibikorwa by'abaruda n'abarudakazi n'uturuda duto tutarafatiranga muntu n'inshuti z'abaruda n'abatari abaruda amateka arahari amateka y'ibigwi mpuzamahanga ni ukuvuga abavuga ko ngo ntibabibona niko babona bitewe ko satelite ni ikintu kitagaragara kigaragarira amaso nicyo ntiwakibonesha amaso ariko cyo kikubonesha ubwenge bwacyo birumvikana n'ikoranabuhanga rikataje kandi ry'iterambere ridasanzwe kabisa kabisa nibyo nibyo aho uvuze neza nanjye tudishimiye kabisa ubahaye amafaranga urabasobanuye icyo wongeraho ijambo ni ryawe mu masegonda abiri hanyuma tujye ku ngingo nyamukuru kabisa urakoze birumvikana arusha tu bantu bagomba kuyitabira kandi bose bakayishyigikira birumvikana bo mu Rwanda n'abari mu mahanga bose umwana w'umunyarwanda ahava akagera kuko nirwo rufunguzo nibwo buryo bwonyine bafite kandi basigaranye birumvikana bizatuma babana neza babanirana neza n'abandi bose nta mpungabanya z'umutekano zihungabanya abantu n'imitungo yabo ntawe uhungeta ubundi birumvikana national constitutional concordance Arusha 2 niyo izakemura amakimbirane yose ari mu banyarwanda abavuga n'abatavuga batsetse bahetsetse kandi bababaye bafite uburakari abandi batamenya ko abandi barakaye kubera babona ntacyo bakora nta kintu baba batwaye nta kintu babakora bakagira ngo ni abaswa nyamara umunyarwanda aba yitsutsekeye ariko afite icyo atsutsukanye nacyo ku mutima no mu bwonko birumvikana ababigira abaswa kandi nyamara batuye akenge ya urakoze cyane kabisa gushyiraho umuhate aho ngaho nanjye reka abantu benshi baranyotewe ku yangingo y'umunsi ari nayo ishingaho umuhate kunze gutindaho dore ko ari nayo iri kuvugaho rumwe yaba abavuga rumwe n'ubutegetsi cyangwa abatavuga rumwe n'ubutegetsi yaba abishaka n'abatabishaka yaba ababyifuza n'atabyifuza bari mu mahanga abanyarwanda n'abari mu gihugu imbere n'isi yose muri rusange nayo ihanze amaso ngo irebe uko bizarangira ariko bizarangira kuko ntacyo itagiherezo n'itangiriro nta kindi atari amasezerano ya Rwanda Constitution Concordance Arusha 2 Arusha ya kabiri amasezerano ya Norway Arusha ya kabiri ukunze kumvikana mu iyi minsi uvuga Arusha ya kabiri Arusha ya kabiri utekereza ko Arusha ya kabiri nta yindi nzira irimo ishoboka kubona ishoboka itararusha ya kabiri wowe ubona nta yindi ihari atararusha ya kabiri iyindi ihari ntabwo ari iy'amahoro n'iy'intambara birumvikana bakoze mu mbarutso ari imitoto y'izo ntwaro birumvikana ibyo byose bisenya ubukungu ibyubatswe n'ibijya kubakwa n'ibiteganywa byose birangirika birumvikana umutoto w'imbunda nk'uwo FPR inkotanyi yakoresheje urumva nabo kubera bazi ko imbunda nta mikino birumvikana bagomba kureba kure kugira ngo bakumire ibyo byago kandi bazi neza uwayiteruye aratsinda kandi yatsinda agatsindagira abatsinze hasi akabaryoza n'inka ya nyangara nyuma yaho abamanura muri gacaca abaryoza byose birumvikana kwitabira inzira y'amahoro y'abaruda muri National Constitutional Concordance ni ingenzi birumvikana
FPR barabizi FPR inkotanyi banyuze mu nzira y'intambara y'ihungabanya ry'umutekano igihugu kirinda aho gisenyuka n'abandi bari barinangiye badashaka kubumva abo bose bafatanyije gusenya igihugu birumvikana ni muri uru rwego rero abanyarwanda bongeye kwifatanya kugira ngo bacyubake ku mbaraga n'ubushobozi bwacu muri rusange atazagira uwongera gupanga imipango yo gusenya ibyo twubatse twagezeho cyangwa ngo ananize amasezerano ya Arusha ashaka kugira ngo azabisenya bisenyesha intambara kandi intambara irasenya ntiyobaka ashobora kuba yitwaje intwaro ariko ntamenye ko nta mukuru utagira mukuru we kandi ingoma yose igira igihe igeraho yimika yimikwa none ikagira n'igihe irangirira igira alfa na omega yufashe buye ukarinaga hejuru aho imbaraga zaryo zirangirira niho rigaruka rikamanuka rigasubira hasi aho ryavuye birumvikana nta butegetsi ku isi mujye mwitegereza musome n'ibitabo by'amateka bujya burenza hagati y'imyaka 25 na 30 mu kiremwamuntu muzasome na bibiliya igitabo cy'imana kitagatifu muzabibona abarenzaho bose ni ukuvuga bibagendekera nabi n'ibyo bubatse byose bavaho babisenye bafatanyije na ba rusenyi birumvikana niyo mpamvu rero twifuza ko bayoboka inzira y'amahoro ya Arusha hakiri kare murakoze none se uvuze imyaka 30 nabagejeje 44 byubona gute ni ukuvuga nibyo nasobanuye haruguru hariya iyo ugezeze imyaka iri hejuru ya 30 ni ukuvuga uba uri mu manegeka ni ukuvuga ibyo wubatse byose iyo bisenywa byose babihera mu mizi bisenywa ni ukuvuga abo bantu bigireyo kuko satelite ri kubafata kandi bakubogoya birumvikana ni ukuvuga ntabwo dukenera abantu b'impungabanya z'umutekano ni ukuvuga ni muri uru rwego ubutegetsi burengeje kuva ku myaka 25 kugeza 30 buba bwamaze gusaza bukambakamba muri za 40 nk'uko wavugaga abo ngabo iyo bavaho bavaho ibyo bitwazaga byose bubatse bamaze gufatanya na ba rusenyi mu kubisenya reba urugero rwa Gaddafi muri Libya urebe muri Iraq Saddam Hussein yavuyeho byose byose babisenye na n'ubu baracyasenya ibyasigaye n'utwubakwa na two bagaharanira kudushyira hasi ugenda urebe ibihugu bitandukanye byose bituranye hariya na Iraq birumvikana urebe uburyo byasenyaguretse kubera kwinangira kw'abategetsi b'icyo gihe biteza ingaruka zikomeye cyane n'inkurikizi haba ku baturage n'imitungo yose bubatse ni muri urwo rwego rero abagabo tubahamagariye